U Rwanda ni ikimoteri cya Nigeria cyangwa Ghana. Man, mumbabarire munyumvire nk'aka gatipe, man, uburyo kaba kabwi amagambo kaba kavuze ngo mwana, ngo u Rwanda rwabaye ngo ni ikimoteri cy'Abanigeria cyangwa abakimani. Umva bro, niba mufite impano mujye mumenya uko mutwara impano zanyu. Ubu se uba ugaragaza yuko ufite impano iruta iy'abandi bose, bro. Natwe twese dufite impano, man, kuririmba, kandi twanagiye hara tukahura n'abantu badukorera ibintu byacu neza, bro. We ntiwanashimaho, ntiwanakoraho, urumva, ntiwanakoraho. Mujye mugira ibyo mutinyuka. Ubaha igihugu cyakubyaye, bro. Igihugu ni ingobyi, ni ingobyi, urumva? Igihugu ni nka mama wawe. Wowe utinyuka uvuga igihugu ngo ni nk'ikimoteri, ni nko kwita mama wawe ko ari umwanda, bro. What the fuck? Urumva nta n'ikibazo ufite, man. Umva, mumbabarire mutaginga aka gatipe kabisa. Iyi video mumbabarire mumwoherereze link kabisa. Abantu mushobora kuba mumbabarire, abantu mubifitiye ubushobozi pe, musharinge iyi video pe, aka gatipe iyi video ikagereho. Wowe urafata abantu, man, nk'ibintu by'ibigarasha, urafata igihugu, man, nk'umwanda uri aho ngaho. Uratekereza ari wowe ufite impano wenyine gusa, bro? Tukumvisha impano zacu, man, tukumvisha impano zacu. Umva iyi impano wengegera, umva iyi impano wanjye turo. Ndagutaginze, man, ibyo bintu ntago bikwiye. Ndanakwanze, ndakwanze, ibyo bintu ntago bikwiye. Ntugatuke igihugu, ntushobora gutuka mama. Numva, man, igihugu ni mama wanjye, uratuka mama wanjye. Numva ngaho, mwumve iyi impano, mwumve niba hari aho twanahurira. Kandi iyi ni impano yakozwe n'umuproducer uri nyine. Umva noneho, yakozwe, man, n'abantu bari hejuru, cyangwa se yakozwe iyi ni sample, man. Ngaho nawe yumva, wumve niba ari aho bihuriye. Umva, mu musharingi iyi video kabisa imugereho. Hagati aha ngaha ariko mukore subscribe, like, share na comment.